Kate kubakurikiye ambara neza stamwese. Noneho tugiye kwiga ga fashion keza kiribaya. Tutangira dufata igitambaro tukakizingamo inshuro enye. Noneho twamara kukizingamo inshuro enye tukaza gushyiramo ibipimo nk'uko ngiye kubireka. Nimukurikire iyi video irarangira mumenye ibyo iby'ingenzi kiribaya. Iribaya rero iyo maze kuzingamo inshuro enye ufata metero iri ni ryitwa mpagure cyangwa se rifite amaboko ya momekano usiga kane wamara gusiga kane ukamanuka inshu umunani nk'uko ngiye kubibereka. Nibutsa umuntu mushyashya gukora kuri subscribe agakora kuri like cyangwa se share na comment. Noneho ukanyandikira muri comment ikintu wifuza ko twazaganiraho ubutaha. Rero mbibutsa ko ahantu dukorera ni Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare nk'uko bisanzwe. Rero tuba dufite n'imyenda, iyo uhageze uraza ukatugurira nta kintu utwaye. Hano umanuka uburebure ukongera ukamanuka aho ngaho ni muri 16 niho ushyira ibipimo byo mu nda iyo wamupimye mu nda. Hano uzamuka kabiri n'igice noneho ugatambika kane. Tambika kane uturutse hano imbere ahari ahaherereye igitambaro cy'imashini. Kirazira guturuka hano ku ruhande ahajya ma. Noneho hano hari igitambaro cy'imashini niho ushyira ijosi. Ubwo ibi ni ibipimo ushyizemo ugabanyije kane. Aha rero ni ijosi utambika gatatu ukamanuka kabiri. Ritandukanye na rya rindi umanuka gatandatu. Noneho mbibutse ko kiriya gitambaro cyasigaye ku ruhande ari icy'imashini. Noneho ibyo birangiye ni nk'aho iri bayatuba dushoboze gushushanya iyo ntabwo rigora uhita ukata. Dufite kwifuza mu mitima yacu ariko kwifuza kwacu ni guhazwe nawe kandi imbaraga zacu ntabwo ari nyinshi rwose ni wowe dutegerejeho intsinzi yacu. Mana dufite kwifuza mu mitima yacu ariko kwifuza kwacu ni guhazwe nawe kandi imbaraga
Nshimire abantu bose bakurikiye amasomo. Tuzahurire ku yindi video y'ubutaha, ndabakunda cyane. Ikindi kandi mujye mwibuka gukora kuri subscribe ku bantu bashyashya, ndetse na share ku bantu b'inshuti zanyu bashaka kugira ibyo bamenya ku bijyanye n'imyenda. Kandi ndabakunda cyane ikirenze ibyo. Sawa na utaha.